mugufi, uzagira ijwi rinini basi. Yego, Ego, yanabaye umuniga romantic. ufite ijwi rinini, man, yakoresha phone hano i Kigali ikava hano ikagera iriya hepfo umurongo byo. Ariko man, cyakoze umva, mu buzima bwawe nuba mugufi uzagira ijwi rinini basi. Yego. Kubera? Nuba mugufi uzagira ijwi rinini. Kubera iki? Kugira ngo ijwi rinini mu buzima rirarenze. Uzi morning call ya mu gitondo nyine, k'agakoro ka mu gitondo? Sika morning call. "Hi baby." Chéri, nimba chéri wajwigira waragoswe, niba umuhungu muvugana ari mama. Ikibazo mu mutwe. Nakubwiye ngo Ahubwo iki? Navuze ngo uriya mukobwa byavuze. Bamupimishe pe, niba atari ibiyobyabwenge afite ikindi kibazo mu mutwe, ashobora kuba afite ihungabana. Nimba umuhungu mukundana ukuri kw'Imana atavuga ijwi rinini, man, you are lost, warasigaye, nta kintu na kimwe uriho. Yaba afite amafaranga, yaba atayafite, simbyitayeho. Ijwi rinini ni Ariko byibuze avuge bass. Man, uzi ijwi rya mu gitondo wakintu kibaba we? Ukibyuka. Man, noneho ngiye mpita mbura n'ibitotsi, nkayagara, umubiri ukandya nkashanyarara. Iyo kubwiye ngo iki, ngo "Hi baby"? "Hi baby." Mpita mvuga ngo hari izindi show muri guteganya ngo nzaze, njye noneho nzaza for free. Ngo nuba mugufi basi uzagira ijwi. Uzagira ijwi rinini, abantu bakanga bashyire ku murongo, bashyire kuri asembo. No kumva umurigo uri kuvuga bass. Umuniga ufite ijwi rinini, man, yakoresha phone hano i Kigali ikava hano ikagera iriya hepfo umurongo byo. Abababi baratonda. Go. Muniga uvuga ijwi rinini mujye munayikanira, man, genda barabuye ibintu byo kuza kumvugisha, ariko sha Afurika, ndabiyamye, ndabiyamye. Nuza kumvugisha ujye uniga ijwi numve kuri ikintu cy'ikigabo. Ibaza ijwi ni kuvuga ngende umukobwa, wangize ukaza uri undi kukurusha. Umuntu avuga ijwi nkavuga ati ndapfuye. Oya se. Njyewe nkavuga ati carrière irarangiye, ndagagaye. "Hi baby." "Hi mama." Uma chéri, umujye mugira amajwi manini pe, amajwi manini. Njye nkunda umuniga, man, uvuga ijwi rinini.